Basiki Comedy. Amazi asuma ntabwo, umuriro waka ntabwo wantwika. Ariko se wahamagaye inshuti yanjye Gabasiki udusitaye twenda gutobora umunwa, ntiwamuhamagara? Allô Gabasiki, uri he se? Uri mu rugo ese? Mwa wasuye ubwo kongera tukwibutsa twa dusitori, nta mwanya nyamara reba ku ubona umwanya hari dusitori twenda gutora umuntu. Nyaruka sha, nyarukaye sawa. Sawa nyine, nujya ku gipangu bagukingurire. Sawa. Gira mani arakinguye. Bimeze bite se Tera? Sawa Gabasiki, urahanyarutse. Ese wabango ndanyarutse ko duturanye inzu ku yindi, wabango ndibutse. Ahubwo nuko nari niryamyeho bukeya, ahubwo inkuru wagira ngo zakubaye nyinshi ngo zigutwike umunwa. Amaye, ahubwo uvuga akagira inkuru. Kagira inkuru ntabwo kuziba. Amaye, inkuru. Ngiye kukubwira inkuru. No mu buzima bwawe nta kintu uzongera gukora utumvishe inkuru zanjye. Umwana wabugize ngo ugiye guseka ndatembaga. Nanjye izo mfite yakoze urabanza umutuzi mbanze some kuko Utuzi turahari. Ntabwo izi nkuru nazivuga natamaze gusoma umutuzi maze ngorora imihogo kabisa. Umunsi ni uw'inkuru. Umva, ngiye kuzikubarira. Ha. Tuza nkubarire. Ahubwo wanyicisha amatsiko, tangira vuba mbwira, Kera nkikiba kwa Nuza, nkikiba kwa sogokuru. Atarapfa. Ndabizi, icyo gihe kiba kikiri abana nyine. Hari akandi katipe twabonagayo bitaga Epa. Epa so, Epa urangira ngo uramuzi. Nawe ndamuzi. Ariko sogokuru yakundaga ibisheke. Ariko twabanaga dusa nkaho turi ibisore, nta muntu wazaga mukuriho, ariko ku bisheke yakurya. Njyewe na Epa, ubundi Imana twari twarayiretse tuvuga ngo ntabwo tuzajya gusenga, bigeze aho mbona ibyo turi gukora atari byo. Uyu muvandimwe wanjye Epa, Epa rero urabona yuko tudaherutse kujya gusenga kandi ntacyo twacumuye ku Mana, reka tujye gusenga tujyane na sogokuru rwose. Epa ngize amahirwe aranyemerera, ariko tubagiye yuko kunyagwa sogokuru yakundaga ibisheke. Tugezeyo turicara, ubwo twagezeyo muzehe sogokuru ahita asinzira. Urumva yarageze mu zabukuru, ibintu byose. Ahubwo wasanga yaraye inkera. Yakundaga ibisheke, byashoboka kuba yaraye arya ibisheke. Hadi arigisha aho yageze aravuga uti umuntu uzi ko yasambanye nahaguruke tumusenge. Byari bigeze aho bikomeye noneho. Ubwo sogokuru yari akigoryi ashigukiye hejuru, we yumva ngo nahaguruke tumusengere, ibyo hasi ibyamanje ntabwo yabyumvishe. Ashigukiye hejuru yumva ngo nahaguruke tumusengere. Yari yicaye imbere yacu, ntabwo twamujyaga kure. Aravuze, padiri yavuze ngo iki? Nahise mubwira ngo aravuze ngo umuntu uzi ko akunda ibisheke nahaguruke tumusengere. Ahubwo wowe waramuhamije ibintu wowe babivuze he koko? Ubwo yahise ahaguruka, amaze guhaguruka padiri amubonye agwa mu kantu. Yahise amubaza ati ujya muze ntawe nari nzi biriya bintu urabikora? Baza ngo muze yahise avuga ngo iki? Nanjye nibyo ntegereje kumva, buriya amatsiko yanyishe y'ukuntu iyi nkuru yashoje. Muze yamushubije ngo byihorere padiri, ntabwo uzi uburyohe bubamo. Ariko muzehe wawe ndumva yarashekeje pe. Muzehe wanjye yari urwenya. Buriya nahombye apfa, nahombye amvamo. Ngo ntabwo byari byoroshye. Na n'ubu ngubu birambabaza, ubu ngubu aba arambaraga udusitori, ariko nyine nta kundi, nyine n'Imana yamujyanye nk'uko yamuremye. Ntabwo, ariko tuzamusangayo. Ariko sitori zo ziracyahari, ahubwo kubyindi nawe umaze kunamo da. Hanyuma reka nze nkutema njyewe, hariho agasitori kanjye karashyushye, ndi kumva iminwa iri kundi. Ujye kuvuga, ni kumva ahubwo watinze. Rangiza vuba, rangiza. Banza umutuzo, ahubwo mbanze some. Tuzi se? Ariko tuzi uratunywa maze kukambwira. Ariko akiramwa, akira utuzi duhari, nta kibazo. Manza udusome, manza ubobore. Hezana mbanze dusome. Imihogo tumeze neza se? Amazi ni fresh kabisa. Ahubwo iyi nyota mbanze nkayitsirika. Rero agasitori kagira ukuntu kameze. Kagira inkuru. Kagira inkuru. Kera nkiri umwana, ariko nari nangiye kuba akantu k'agasore nyine, nangiye kugimbi nyine gake gake nyine, ndi kujya nko mu myaka nka 14 aho ngaho. Jimbi ndayirora. Nibwo niroteyeho ubwa mbere. Noneho naryamye nyine, numva nyine bimeze neza nyine mu ijoro bishyushye. Noneho mbyutse mu gitondo, nikozeho numva uburiri ntabwo zabaye amazi. Waneye se? Mayinka rero ibyo kugira ngo niroteye, ariko icyo gihe ntabwo nari mbizi. Noneho Nizeye waneye. Warwanya si nkari. Buriya umuntu yabuze ikintu cyo kuzambya, mpita numva ko yaba yineye, yaneye yeruye. Tuzi, ubanze wumve, were gushamaduka, ubanze wumve. Nk'iyo imeze neza kabisa narayo. Noneho ndebye, ibintu se byagenze bite? Ndabyutse, ndebyeho neza, nsanga ahubwo imari yanjye yazanye amata. Y'inka se? Ko yari ay'abantu, bitewe n'uko njye nari umuntu. Noneho ndabyuka, ndabakiza ibintu n'ibyo, ndabyuka nsanga mere ari mu gikari, arimo yitegura agiye kujya mu kazi. Ndabaye ndamuhamagaye: "Mama." Arambye: "Karame Kabasiki, waramutse neza?" Arambye ati: "Yego, nta kibazo." Ngo none se Kabasiki, ntabwo urajya ku ishuri? Ati: "Ndajyaho, ariko mbere y'uko njyayo hari akantu nshaka kukubaza." Arambye ati: "Mbwira, nta kibazo." Aba arambwiye, mba ndamubwiye ngo nyine mama, kano gapipi kanjye kazanye amata. Icyo gihe nabivugaga nari nagakuyemo, ndi kumwereka ukuntu kayazanye. Aba arambwiye: "Apupu, hisha wakibi uri umusazi, hisha gira bwangu se." Nanjye bitewe n'umvishe uburyo arankanze, mpita mpisha bwangu. Maze guhisha aranyitegereza, amara umwanya munini anyitegereza. Aba arambwiye: "Kabasiki." "Karame mama." Ubwo rero nakwitegereje, nayitegereje cyane, mbona ayo mata agapipi kawe kazanye ahagije. Uzi ikintu yambwiye? Yarambwiye ngo ubutaha uzakabye noneho kazana imikati. Urasetsa Kabasiki kabisa. Ni urwenya kabisa. Wowe na mere bawe murasisanga nzaza n'imigati. Ahubwo reka. Niko bishaka kugira ngo uzazane na petit gâteau na dejiga. Nabyo ubundi yagomba kubimbwira, nuko numvise ashekeje. Reka mbanze ngere hano hanze gatoya nyine. Amazi asuma. Gabasiki Comedy.